usanzwe aruta abandi bose yatsinze urupfu kandi ibyo ntibisanzwe hari umwami umwami ugukunda si umwami usanzwe aruta abandi bose yatsinze urupfu kandi ibyo ntibisanzwe none ari mu ijuru yiteguye urahura aguhamagara akubwira ati ngwino ati ngwino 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 mwana nkunda ngwino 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 iruhande rwanjye ngwino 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 mwana nkunda ngwino ngwino ati ngwino ati ngwino agakiza n'ubugingo buhoraho abitange n'ubuntu umwami ni muzima kandi kuba nkunda numva bineshe manone hari mu ijuru yiteguye usanga turahura amuhamagara akubwira ati wakire agakiza n'ubugingo buhoraho abitange n'ubuntu mbega igitangaza umwami ni muzima ishema mbega igitangaza uwo mwami ni muzima kandi kuba nkunda numva bineye ishema none ari mu ijuru yiteguye kumusanga turahura aguhamagara akubwira ati ngwino ati agakiza n'ubugingo buhoraho abitange iruhuntu
ubusitani bw'umutima wanjye nari narateye uturabyo tw'urukundo. Umunsi umwe haduka intambara iradusanza, haba ubutayu burundu. Kwibuka ni nk'inkovu, inkovu z'ibihe mitagihe. Aya zihungabanya ibyishimo. Juru we, juru ndakwinginze, nyibutsa nakuwinyibutsa ibyahise ndabyibuka ngashavura. Naranakunzwe mpita amabiza baruta abandi, naririmbye iby'urukundo mu ndimi zose zirusha izindi kwizihirwa. Ati yamo I love you, nari ngiyo. Azuteme mupenzi wangu karibu, ijuru ry'ubuto bwanjye n'urubogo bw'iteka. Numva umutima wanjye ufite intimba iyo mbyibutse. Reka nkubwire inzozi nazibuze, ko niyo ndose mbanzi ko ndimo kurota. Juru we, juru ndakwinginze, nyibutsa nako winyibutsa ibyahise ndabyibuka ngashavura. Natembereye mu Burayi, Asia, Afrika, Amerika, nta na hamwe nigeze nisanga uretse iwacu kwivuko. Bandebye ikijisho, dore indoro y'umwaga ngirene. Ese ninde uzasana mizero y'isi? Joro we, joro ry'ubwigunge,
agradecer. A juicia te gará. Joro e uma dizedê. Nibuta cyane cyane ejo hazaza, nibuta cyane cyane ejo hazaza, nibuta cyane cyane ejo hazaza. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Yes. Uyu numuhanzi turi kumwe kuri uyu mugoroba, ngira ngo mwe mwese mukomeje gukurikira Royal TV. Nibura kabiri na gatandatu kuva ku isaha y'isatatu turi kumwe namwe kandi tubagezaho ibyiza nk'ibi ngibi. Ngiye ndi Claude Ngoboka, umuhanzi mwamaze kumubona ni Ade Defo Ade. Amazina mu buryo burambuye n'ayahe? Amazina yanjye nitwa Adelite Ndaheranwa. Adelite Ndaheranwa. Yeah. Uyu numuhanzi turi kumwe rero ngira ngo amazina amaze kwabwira ni Adelite Ndaheranwa, iryo buhanzi ni Ade Defo, ngira ngo kuri ubu ngubu nyuma y'igihe rero tuba twifuza yuko mushobora gufata umwanya namwe mukumva muzika. Muzika burya iraruhura mu mutwe, ariko none biterwa na muzika iyo ariyo, igaterwa n'uwiririmba. Uyu munsi nahisemo gutaramana n'umuntu umwe ushobora kuririmba ariko akaba ashobora no kuvuza gitari mu buryo bwiza cyane, ndetse no mu njyana nziza cyane, injyana ituje. Nyango n'umwe mu bantu bashoboye kunyemeza bashobora gusubiramo indirimbo za Masaba Nyangezi. Cyane cyane kuri abantu bagenda kwa kudimwe bahita gute ubwo buryo bucuranga babyita finger style cyangwa arpeje. Ntabwo ari ibintu byoroshye, ntabwo ari ibintu buri wese apfa kwisukira, ariko urabona ko ubigendamo cyane. Reka dufate umwanya muto twamamariza umuterankunga MTN, kuko niwo ubagezaho kino kiganiro kugira ngo twese hamwe dushobore kubagezaho ibyiza. MTN umuterankunga wa Royal Live, asigaye umutumirwa turi kumwe turaka ku mwanya muto cyane, abaha ubuzima bwe mu bijyanye na muzika, ariko nanone nagenda abasogongeza ku ijwi ryiza. Nabonye benshi mu butumwa mwagiye mutangira kwandika mutwereka yuko ijwi nk'iri rirakwiriye ku munsi nk'uyu kuri televiziyo nk'ingiyi. Reka dusubikire umuterankunga wacu. Hello? Hello, my boy. Daddy! Where are you? I'm in London. Did you sleep well last night? Yes, I did. I didn't even get nightmares. How did you get there? I flew here on a really big aeroplane. Oh, okay. Mom bought me some new crayons. Oh, so that means you are going to be extra good at school, right? Yes, I drew a purple dragon today. Okay. And I bumped my toe. Ouch. Did it hurt? Yeah, but I still scored 2 goals. I sent you a video. Ah, that's my boy. Are you bringing me a present? Of course I am. So make sure you do your homework, huh? Really? Really. Like really, really? Really, really. Okay. Okay, my boy. I'll be home tomorrow. Daddy loves you. Love you too, Daddy. Sleep tight. Bye. And don't forget my presents. Introducing MTN Hello World. Stay connected with simple and affordable roaming rates. Yes, Royal Live, nyine Claude Ngoboka, umuhanzi ni Ade Defo cyangwa se Adelite Ntaheranwa, niyo turi kumwe kuri uyu mugoroba. Mwumvise mu buryo acuranga gita, ariko nanone n'ijwi rye rituje cyane. Adelite Ntaheranwa, yango muzika nibwo bwa mbere ngutumye kuri televiziyo. Ni televiziyo ya kangahe ugezeho? Iyi niyo ya mbere. Nibwo bwa mbere ugeze kuri televiziyo? Wow, byiza cyane. Nibwo nkivuka kuri televiziyo. Nibwo ukivuka kuri televiziyo. Nuvuga ngo nivumburiye atazagira. Tutubwire abandi bazakubazaho. Abandi bazambazaho nakunda kuvanya. Ariko ngira ngo duhe ishusho, niba ari bwo bwa mbere kuri televiziyo, bimeze gute? Tubwire. Bwira abatarahagera bimeze gute? Ubuzima busa naho busanzwe. Nicyo kintu abonye kuri televiziyo. Amakamera menshi. Yeah. Kuko ayo ndeba mbasha kubona imbere yanjye aragera kuri ane. Ya, nane. Ayo nari kuri wowe gusa. Ya, yose ndeba nyitayo. Ikindi? Okay. Ayo matara nari nk'ayo mu rugo?
aramurika nshobora kuba nakiye kurusha uko nsanzwe nshobora kuba nakiye kurusha uko nsanzwe nibyo rero duhorana hano kuri Royal TV Nyango niyo mpamvu abantu babona bakabona turakeye kandi nako hanze tuba dusa nimubona hanze nta kiziyongeraho Adelite Nyirango muzika style cyangwa se uburyo twatangiye muzika ituje kuri iyo gitari imaranye igihe kingana gute gitari uyu mwaka nuwa karindwi umwaka wa karindwi ucuranga gitari umwaka wa karindwi uko ndumva na natangiye kwiga gitari 2010 sinzi wenda kugira ngo aba burya abantu benshi badukurikiye ari n'abantu benshi bakomeje kutwandikira ubutumwa turaza no gusaba kubanga byumara baze kuduha umwanya none twakiye n'abantu kuri telefone hari byinshi abantu barimo barambaza bijyanye nawe uwo ni umwanya ndibuze kuguha ukaba ushobora kuza kusubiza ariko kubera ko uburyo twabatangije uziko hari indirimbo iririmba manakaba yasesurumeza cyane cyane nk'izi ni indirimbo ya Masabo waririmbaga mu buryo bw'ijwi rituje kuko nanone na message iri mu ndirimbo bwayo ukumva ko hari harahi kuva n'ahari kugeza ngiye kubasaba ongere bahe indirimbo imwe hanyuma turagaruka mu buzima bwawe bwa muzika utangira muzika mu muryango harababikora mu muryango harabikora ku nshuti byose turaza tubigarukaho mu mwanya reka mabwire ko asigaye byose nimukabura ibyiza tuhari Adelite arahari nanye Claude ngabuka ndahari ibyiza bihari kugeza ku isaha y'isatanu turi kumwe n'uyu muhanzi mu byiza nk'ibi ngibi bampere indirimbo imwe wumva ishobora ku ya ndirimbo ikora kuri buri rubyingo rwose rw'umubiri ya reka mbahe indirimbo yego ya yitwa mama ya orchestre Nyampinga aha ya nta kibazo Ubuzima bwiza
wasangaga kubita hirya hino ashakira umwana we ubuzima bwiza. Imana izamfashe mama, azibuke ko yasize umwana ukiri muto, azapfe no kuza kureba uko nsigaye ngana. Yeguwe azengura dukubitanye amaso nanezerwa cyane we. Ibyishimo byaba byinshi mbonye mama wambyaye. Yeguwe ibyishimo byaba byinshi mbonye mama wambyaye. Yeguwe agira imbabazi agira impuhwe nyinshi ababyeyi. Uyeguwe gira imbabazi gira impuhwe nyinshi uzababyeyi. Uyeguwe gira imbabazi gira impuhwe nyinshi uzababyeyi. Uyeguwe ngo ibazo biraza kwa bikeya gusa mwitangiriro reka abantu babanza amenye ngo ade defone ni aje turuka hehe wenda meya ahantu jo turute wenda bimutereshemeho gato yavuga ati njya no mu karere kanye mfite abamenye impano nkomoka ikayonza niho nturuka. Ukomoka ikayonza? Ya wavutse muhe mwakade? Navutse muri 1986. 1986. Gitari imaranye imyaka 7 ni kwa tugiye. Ya, 7. Ngaye ngo kugira gusa ku bantu bashobora hari uyu imaranye imyaka 7 wenda ntago ndivuze kujajinga ariko hari amahitamo umuntu akora. Kuri wewe amahitamo ya muzika ariko nanone muzika iyo tuvuga y'umwimerere iyo kuba ushobora kumva warakunze indirimbo za izo ndirimbo ndimo kumva uririmba nizo wenda wabyirutse wumva kandi unakunda kuki wafashe inzira kuri wowe yo gusubiramo indirimbo z'abandi? Yego, ariko nizawe ngira ngo nazo ya nkora nizanjye burya okay mwisi ntabwo turi imanuka. Yego, ibyo dukora byose burya ubikora kenshi kuko wabibonye ahandi mu buzima no kwiga. Niyo mpamvu utavuga ngo sige narimye muziki byanze bikunze haraho muziki waturutse kugira ngo nange umunyamuziki nuko nabyumvise nkabikunda kandi nkagira nibyo nkunda bituma nange mbasha kuba uwo ndiwe. Ya so guhitamo iyi nzira rero nk'iyi ngiyi ubona ni ukugira ngo bimfashe nange kukubaka isoko y'umuziki ndimo. Muzika wayigiye hehe? Okay, gitari natangiye kwiga niga ubutare. Ya niga ubutare muri kaminuza. Yego, eno mushuti wanje umwe nabona gacuranga nkabona birandye nashatse kubyiga kera ariko rimwe na rimwe ntibikunde kubera wenda miriye n'izindi mpamvu zitandukanye. Yego, ya nibwo rero namwegereye ndamubwira nti wanyereteho basutuntu dukeya. Ya yarambaniye yitwa Marashi. Anyerekaho duke dushoboka ubundi ndwana na no kwishakira ibindi biruseho kuri internet. Yego, nuvuga ngo uwo ngo yakwigishije ibyibanze yamfunguye amaso itinyuke menye ko bafata gitari menye amanote simple ya yandi ya mbere y'ibanze ibisigaye aravuga ati nange ko namahanga ryaraje ushobora kugenda ningura ku bandi bambanjije. Ibyo ni byiza cyane ngira ngo hari abantu benshi badukurikiye navuze ko ibibazo byanjye biri buze kuba bikeye ariko nanone abantu badukurikiye burya nibo duha agaciro. Reka tujye ku butumwa bugufi ati mwiriwe neza ati nitwa Martin ndi muhanga ade de fort ati turamushyigikiye kuraje muri urwo rugendo rwe rwa muzika. Undi wanditse mu butumwa bugufi ati muraho neza ati merci beaucoup monsieur Claude ku uyu mugoroba ndamukunze cyane n'ukuri mubwire uti God bless you. Thank you. Yego, abantu ngiye watangiye kwifuriza imigisha. Ubundi butumwa rero ati wa ati umusore abizi pe nakomereza aho muri urwo rugendo yatangiye ati umugoroba mwiza ati arabizo umusore yadukiniye imwe mu ndirimbo ya Kamariza.
tugiye kunja muri gahunda y'izasabwe rero ati muraho neza ati turagushyigikiye ati muhanza ati bravo kuri Adelite kabisa turamushyigikiye ati sali Claude mwiriwe neza ati adedefo arabizi pe amaranga mutima aramfashe none yes ashira sasa simenyetse nyine tugaragaza ko umuntu agize emosi cyangwa se arize ndabinginze acurange Tajabone na Mukamusoni Mukamusoni urebaho ndabaha Tajabone ati ni Jean Glass ati birashoboka ko yanyigisha nabyemera umpere namba ukora hari icyo ukora kugira ngo ushobore kubigeza ku bandi wari watangira kwigisha oya ntabwo natangira kwigisha yarimwe na rimwe n'umwanya byabikomeye yes Muhammad nawe yatwandikiye uwe ni umumotari ati ingarama ati uwo muhanzi nibye hawo ni mu bisangiye undi rero wanditse ubutumwa bugufi undi wanditse ubutumwa ni benshi cyane ubutumwa ni bwinshi pe sinzi ati mwiriwe neza ugiwe rwose yafashe televiziyo ayigira Royo FM ati mwiriwe neza Royo FM ariko na FM turayifite ati ndabakurikiye hano kabeza kandi ndagukunda cyane uwo muhanzi nakomereza aho ni umuhanga pe yanyemeje murakoze uyu ni witwa Evariste dufite FM kugira na televiziyo ngayo ngukorera ati mwa ati mbega byiza byancitse Imana ibaho umugisha ubu ni ubutumwa abantu barimo kugenda bandika turibwe n'utunyuza amaso ariko no tugenda tubaha nibihangano ati mwiriwe Royal Life mwakoze gutumira Adedefo ati numuhanga cyane ati aturi imbere Tajabone ni witwa Sharp ngo bya byiza umuntu agiye atwandikira kana tubyira naho aherereye kugira ngo tumenye uburyo abantu barimo kugenda badukurikira hirya no hino mu gihugu ati Adedefo ararenze kweri uyo mwana turamwemera cyane Adedefo arandusanzwe gukora muzika ko ndabona kuri televiziyo bwo wahageze nibwo bwa mbere ariko biragaragara ko n'abandi basanzwe bakubona ya hari indirimbo mfite ya nakoze audio ntagira abasha kubona amashusho yego ishobora kubenda ariho banyumvise cyangwa se mu buzima busanzwe kuko muziki mbana nawo na buri munsi muziki ubana nawo uwo twabanye wunzi azikoje no muziki dufitanye ubushuti buhambaye n'umuziki arebye ni yango ni nayo kuri screen yango bana ko banditse musician Adedefo nyine umunyamuziki nibwo buzima bwawe aturaho nshuti ya ntabwo bati ndakwemera Claude ati numuhanzi namubonye numuhanga cyane nakomerezaho cyane afite ubuhanga tumuri inyuma ni witwa Benoit aba mwitsinda bita inzora ricuranga cyangwa se rinakora ibijyanye na gakondo mu majwi ndetse n'inanga ni abahanga cyane hanyuma rero ati muraho neza ati nitwa Dive ati arashoboye rwose bravo nyango ni ku muhanzi turi kumwe Adelite ngira ngo biraza kunsaba ko noneho nkureka ubundi ukabiyobora ukumva uko umwuka wera ari buzokuyobora izi ndirimbo warutangiyeho n'indirimbo zigaragara nyine nk'indirimbo z'abakurambere cyangwa se abahanzi bakubanjirije bafite aho batangiriye urabakunda ariko nanone ngira ngo sibo bonyine si n'ingari u Rwanda riri mu isi bivuze ngo ushaka kudutembereza uko ubishaka reka tunyarukire na nibwo tamasimbi reka tugiye nirwo tamasimbi gusana mu bihangano ntabwo asura meza abandi afite nize umaze kugenda imbo zingahe zikoze nyine mu buryo muri professionnel yego ni imwe maze gushyira ahabona ni imwe maze gushyira ahagaragara ibindi biraza pfa kwageze kuri televiziyo indi mujye kuduhe twa gutya yitwa haleluya haleluya ya sawa came for music, do ya? What good?
Shakiraga kuti mberanyishe ya nibyo kuko urumva nakubwiye ngo muri shwa zawe hari uburyo utoranya ibihangano urumva ngo rero hari indi mu muntu aririmba ngo ko yakoze ku mutwe ku mutima ku bwonko urumva igukoze he muri aho hose muri izo ngingo zose uburyo yageze hose nyine uhita waparalize iracyagenda gahoro gahoro mu bujyanye n'ubutumwa abantu bo sinzi ni byinshi abantu bagenda bohereza reka nongere mbasabire indirimbo imwe mbere yo kongera mu butumwa bugufi indirimbo imwe dukomeze mu cyongereza dukomeze mu cyongereza mukanya turajya mu gifaransa nta kibazo tayari bisaba nyine ko inshyize ibyukwazi imigereka gyukwa reka tubane tubivangure indirimbo ngiye kurimba yitwa I won't give up I will not give up ni jazz Jason Mraz niwe umuntu unyespira nawe mushaka amakoti imbehe irabica ku bantu niwe unyespira kurusha abandi bose nimba ndabatuye mwese abakurikiye Royal TV like watching the night sky all the beautiful sunrise will be so much they hold just like the more stars I see that you've come so far to be that way you when you
need a new space to do some navigating. I'll be patiently waiting to see what you find. Even the stars, they bow. Some even fall to the earth. We got loud, too loud. God knows worth it. No, I won't give up. I don't wanna be someone who walks away so easily. I'm here to stay and make a difference that I can make. A difference to do a lot to teach us how to use it. Tools and gifts we got, yeah, we got a lot of stake. And in the end, you see, my friend, at least we didn't take for us to walk down the back, down the back. We had to learn how to build without the wall caving in. I had to learn what I got, what I'm not, and who I am. Rap won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving all my love, I'm still looking up. Yeah. I won't give up, Nyango. I have no baherereye burya hari gihe habanje byiza arabibura ariko ndizera ko uyu mugoroba Royal TV haraho ibavanya hi nawe bagejeje reka rero nabwiye ko ibazo byangiraza kwa bikeya kuko nakabajije byinshi ariko ndifuza ko ari mwebwe mu mwibariza kuko murahari murimo ko wandika ubutumwa bwinshi bugenda butandukanye bitewe na buri wese icyo yagiye abona hari wahisemo kuyamanika nta kindi yarengejeho abaciyeho arirutse ati muraho neza ati mwiriwe ni Angel, Angel Kimisagara cyangwa se Angel ati courage kabisa bashiremo akani karirimbo ratwemeje akahese wowe vuga icyo ushaka ati gifaransa kirahari nyina ati my name is Robert ati kumuhima I thank you very much for the praising song hallelujah it's so emotional god bless you ngana butumwa uje ati wa ati muze kwibuka ati bonsoir ni Natasha ati umusore arashoboye kabisa arakora ibyazi kandi urabona ko abifeeling ngura bifiringa biragaragara ibintu tahisha keep moving forward bravo kabisa turamushyigikiye aturimbere Tajabone iyo niyo nashoboye kumenya iyindi ngo ni 17 ya Ed Sheeran okay tizona bategure kandi nazo zitarimbe yes ati muraho neza ati ngo kandi mama Kevin ari kwirebero ato musore kwashoboye no wahengo tuzamushaye Uza ushaka turagira uko tubigiringa ni wowe uzu turi bubigenza wowe ugushaka nyure segomba yimo agent karabaye ati uwo muhanzi afite impano ndamwemeye ati ninze imana Sharif ubakurikiye aha uyuwe ari kumuhima ubutumwa ni byinshi cyane byinshi ariko mubyumve ati bonsoir tu musore nge mukuri ingofero rwose arabizi ati ni cla ati ni clovers we ari huye yes Tujya mu Gifaransa? Nta kibazo. Izi Kinyarwanda zashize ntabwo zirashira. Zirahari. Ni izicyo ngo ntizirashira. Turakomeza tubahe. Ibintu birahari. Ni staff service. Icyo wumva ushaka utubwire. Ndanga se wisavinga. Wandika ubutumwa bwa ati ndashaka iki. Kikugereho. Je t'aime tout court.
sans beaucoup ni vraiment, sans faire peur ni semblable, sans condition ni régler. Je t'aime tout court, sans peut-être ni seulement, sans parure ni diamant, sans artifice ni chaîné. Je t'aime tout court, sans tambour ni canon, sans vainqueur ni perdant, sans belle promesse ni piégé. Je t'aime tout court, sans orage, sans volcan, beau temps comme mauvais temps, au profond de mon aimé. Tous ces mots, c'est le son que du monde, l'amour n'est qu'un seul mot, lorsqu'il est pile et simple. Tous ces mots, c'est le son que du monde, je n'ai pas besoin d'aider pour te dire que je t'aimais. Je t'aime tout court, sans virgule, sans accent, sans détour ni seulement, sans complexe ni gêné. Je t'aime tout court, sans 10 000 détails, au passé ou au présent, bien au-delà du rêve. Tous ces mots, c'est le son que du monde, l'amour n'est qu'un seul mot, lorsqu'il est pile et simple. Tous ces mots, c'est le son. Je n'ai pas besoin d'aider pour te dire que je t'aimais. Anagura marira ya. Na muno ndane papiye mushwara wa. Pega indirimbo. Mega bagaba temba ya munda. Eh. Temba ya munda shaya ngara yuzu yarasa asendere. Ati uyu muti parakaze pe emotionally when singing. Sinakubwiye. Ubu no butumwa ndi gusoma. Atajyanwa n'ubwo. I can't imagine how I'm crazy because of emotional royal life ndayiryohewe muri uyu mugoroba pe. Wow. Ubwo no butumwa rw'abantu ati mwiriwe ati nitwa Eric ari bimba ko byigeze rubavu ati umusore arabizi kwera ati niba bikunda mubwire andirimbire kisoha ya Mike Brand. Ati muramukoze cyane ati witwa ruboneza kimisagara aha ngiye ndumwe wa mugani wa Medi. Ati mwiriwe ati meze mute ati ahubwo aba audio producer bamushake afite amanota menshi batagira kuri gitara. Ati mwiriwe neza ati bonsoir ni witwa Prosper ati uwo musore yujeje ibisabwa pe ati sans faute ati benshi bahanzi ati benshi mu bahanzi yabasobanurira ubwo n'ubutumwa. Muraho neza ati kabisa nge nemeye umuntu amukeneye mubona tero yo TV murayoboye. Nicyo ashobye kwandika. Yo TV murayoboye ati ngoboka ati ubutumwa buri hano ati nitwa Byiringiro. Hehe ha telefone irahagaze kuko ubutumwa bwabaye bwinshi. Ati nitwa Byiringiro kukera ati ndamukunze ati nitwa Joke ati ndati ndishimye ati uwo muntu twamubona gute? Aha nari kuvuga sindi nari murenge.
ati yes ati ngoboka yes ngango mu bundi butumwa hano ari mukuzo butumwa bwenda gusimbuka ati nge nemeye ati muze kutubwira uburyo umuntu yamubona ati ngoboka ati bien yashaza kamenyetso kagaragaza ngo yatoye kabisa yatoye ati yo ndyamye ntababonye ndababara kabisa uti courage ndi mama Arsene uyu ari inyabisindo ati ndabakunda ndabakunda Royal TV murakoze cyane ubutumwa bwo ubutumwa ni byinshi ati mana we ati ati mwakoze cyane ehe ati uwo musore twamukunze ati ariko ati aze kudushamo indimbo z'abahanzi nyarwanda nizo twahereyeho ku bantu batangiye nashobora kubaje nyuma ati nokuri ndumiwe pe agusaga mbabarire aduhe nambaye niba yakenera tukamutumira mu bukwe bw'umuntu cyangwa se mu birori ni gadi rwamagana umuze kubira ka twabibonye eh umukeneye anshake byakomeye twaturi mu gifaransa harya yego reka dukomeze mu gifaransa Patrick Enorme Oh, si tu crois que l'amour t'a laissé tomber une autre fois, et tu vois tout ton univers se coule autour de toi. N'oublie pas, vieux toujours le soleil après les jours de pluie. Ouvre le glas ton cœur, ne cherche pas ailleurs, écoute ce qui te dit. Ne laisse pas passer la chance d'être aimé. Souviens-toi qu'il y a toujours quelqu'un qui n'attend que ta main. Ouvre garde ton cœur, ne cherche pas ailleurs, écoute ce qui te dit. Ne laisse pas passer la chance d'être aimé.
ndaheranwa ndaheranwa yeah niba ngo indirimbo arangije kuririmba umuntu waryohewe ni umuntu arimaze iminsi itereta ejo bakaramubye yego mujuje interuro yano rabyujuje uba haryamye ariko mari uri kwicuranga icyo ni kimwe undi ni umuntu wese ushaka kuba warayohereje mu fiance we cyangwa se nk'umukopine wiwe ariko bashiraga kuri cassette ubundi kohereza ukavuga ati uzumva ibiri kuri cassette ya cassette yagira gutya je igakonja bikibana bagiraga gutyo gasubiza ndashaka kandi mapasa wa byiza cyane byaragakemuye nabi babwiye ubutumwa mwohereje ubutumye telefone neza neza iragagaye igaganyireba ariko bihangano ni byinshi ndashaka urwo rupapuro ndashaka urwo rumpyana mbane nde guko selection dikumva usho gukora izindi njyana zitarize mu buryo hampambaje ngo ushaka gukora rege okay buriya mu ikibazo umuntu yambajije ariko ndavuga ati nanye nkurikije uburyo yitari kwitwara nuko ngo uko nyumva no uko nyine buriya biba byiza iyo ufite umwihariko identity yawe ikabizwi aha ko ntiwavanga byose ngo uzabikore neza nkuko ukwiye kubikora. Wow. Ngira ngo nibyo ngibyo byinshi. Harimo ngira ngo mu Kinyarwanda twagiye mu nkovu z'ibihe. Tujya muri umwami, umwari gukunda. Umwami. Umwami gukunda. Nzamuhoza ku mutima. Nubango
nubabone giye uri gupanga playlist bavuze ngo ntangiye kuganisha ayimpaye nkayobora yaradiyoshye kuyobora n'ese wora curanganye n'ese ndabura n'ikintu kimwe ndibukore n'uzi kuri boss w'ikiganiro nkanje ni boss w'urupapuro wow gusa biraryoshye biraryoshye nakubwire ko noneho ngira ngo kuri gahunda ya ngo twafashe umwanya wo gusoma ubutumwa bugufi nabwo bwabaye byinshi nanone bikamugisha kuri twebwe ariko nanone ku bantu badukurikiye bashobora no kohereza kuba bahamagara muri iki kiganiro byose turabiteganya ko dutekereza ko namwe aho muherere mwifuza kuganira natwe cyangwa se mwifuza kuganira n'umutumirwa twatumiriye kuri uyu mugoroba ku banga bw'ibyuma bamfashe bashireho nimero ya telefone mushobora guhamagara biroroshye cyane waba ufite MTN waba ufite Airtel waba ufite Tigo nimero ushobora gukoresha muri kiganiro ukaba waduhamagara ku banga bw'ibyuma rero babafashe hari byinshi numva mwifuza cyangwa se namwe mwifuza kuba mwavugisha uyu muhanzi turi kumwe kuri telefone already munamaze kwagera twakwakiriye alo muraho neza uratubwira aho uherereye n'amazina yawe murakoze cyane kora biti mudende uri mudende uraho urakomeye muraho murakomeye namwe tumeze neza cyane turabishimiye cyane n'ukuri byakurenze kubona uririmba nasoza mwose wa mugani w'abarundi madamu we yambwiye ati nari kujyana telefone byakurenze arambwiye ati rwose ngo royo tibe noneho ngo yazajya umuntu yemera ariko hari akaririmba akunda kankuru nziza kari koko indirimbo nkuru nziza akamuririmbira byamushimisha kurushaho ubwo yabyumvise amwita Adelite yose watubwiye ngo urahagana he turi mudende mu karere ka rubavu muri mu karere ka rubavu muri mu karere ka rubavu cyasabye ntabwo uri bugeze ngo ni mudende hakurya agara ni masoro murakoze cyane namwe kwa nkuru nziza ntabwo uri bugere ku muntu ugusabye ari mudende buriya indirimbo nk'uko umunyeshuri burya ajya mu kizami yabanje kwiga indirimbo niko bimera yeseka twenge twakira undi muntu ku murongo wa telefoni ngira ngo niyo ngiyo mushobora kuduhamagara barahari ku murongo wa telefoni bifuza kuganira nawe halo yego muraho neza muratubwira amazina yanyu n'aho muherereye muherereye rubavu nitwa Bosco yego amakuru yanyu Bosco mu mujyi wa Gisenyi rwose aho nyine ni neza umuntu yanejeje azi icyo gukora murakoze hari rubavu ni mutarabu ni pepiniyeri y'abanyamuziki buriya turi kubera twashyizeho uyu munsi urabona ko Kayonza yaje ihagarariwe noneho yarahari rega ni mu gihe gikwiriye ni igihe cy'umuntu kiba kitaragera ubu nyine igihe cye cyageze ndi kubara ibintu byanjye rwose umuntu w'umugabo wambaye neza urakeye urarimba neza urakora ibintu uzi uri umusitari kabisa murakoze cyane imana ibahe umugisha uri umusitari uri simpo kandi ukora ibintu biri byiza simpo kandi byiza sawa cyane yego yagiye ngira ngo abantu babiri birubavu ngira ngo abikayonza baryamye cyangwa bashyizemo sirowe barasinze nabo n'ibihangane amarangamutima yabishe halo yego muraho neza yego muratubwira aho muherereye ntabwo bikunze ariko icyo nzi halo yagiye mfasha wakiri uyu muntu halo ndakumva turabumva mwagabanyije mugabanye volume hari ikintu kugeza wangiye ngo muzungu atarashobora cyo kuba wahamagara uniyumva icyarimwe urashaka kumva uko bimeze kuyumva kuri halo yego muraho neza yego muratubwira aho muherereye
kugisenye nawe rubavu rubavu ko bitabiri ha ni muri muzika kabisa aho hantu ndabyemeye nabataramye yego yego baragwamaga iyo ndakumva ngo felicitations oh merci urashaka ndashaka ko ari muri zimwe mu Rwanda yabaje kugura abashaka bagezweho gahe muri abashaka yego tutabagoye mufite imyaka ingahe mwe muduhamagaye tutabagoye mwe mufite imyaka ingahe muduhamagaye ufite 21 27 eh naho ngaho njango wabyumvise eh nuva ngo hari umwanya w'abasaza no mu bihe byaho hambere wafashe ariko ku myaka 27 yavuze atari ko abana bato eh abana bato abana bato kuri iki kintu kiganira eh tubafashe abana bato katureye ikintu tubakorera abana bato tureye ikintu tubakorera yes Adelita ati abana bato nabo kuri iki kintu kiganiro turebe ikintu tubakorera ntabwo ari katuni tugiye gushiramo ari umuntu ku mwaka telefone alo yego twamuvugisha mbere ko tugana mu mwaka alo alo turi kukumva Allo? No, no, banza rigoma tu. Allo? Allo? Ehwa api rwose. Ari turakumva? Oya we urongye. Mushaka kuhamagara mukaba mwaganira n'umutumirwa turi kumwe. Wacapa kazi. We mwanya nuwe? Nuwabato. Simbizi by'abato bagiye gucuranga hano reka nicare nanye numve ubwira ko ntawe basimbura abantu bose babwiye yego ejo iri joro ni iryabo kabisa ijoro ry'urukundo ko bahawe indobo ntibarimo tariki ya mbere kwa munani aniho wambwiye akazi nakawe kukubura umwanya muto ni nko gusongera biramerekeza uri igifuzo cy'umutima gikomeye nacyashingura ngo kwibagirwa uwo nkunda najyaga numva ko wahindutse aho wagiye wahiriwe bafite amafaranga ariko nta mutima kuvukira iri muto mama yambwiye ko ngo urukundo ntirusha n'umuntu uzamumenya ntawamusimbura ntawamusimbura agaciro uyu munsi nuko ari byubasha kubona bikagukingiriza umutima urabe maso gasaro natuye
amasiga ugasiga ugusanga anugakinishe umutima wundi kukaba afite wamukunda igihe kizaza atwarwe n'abandi batari wowe wowe Shingura mukwibagi rwo nkunda najyaga numva ko wahindutse kaho wagiye wahiriwe ngo afite amafaranga ariko na mutima kuva kera iri muto mama yambwiye ko Nguru kundo nirufusha Numubona uzamumenya na wamusimbura Na wamusimbura Na wamusimbura Na wamusimbura Wari umwanya w'abahari abana bato eh ubu ngubo ntago ntubwo ngo dutangira ngo twabwira ngo bajye kuryama byari bituritse ku muntu haro tubya ati muzubu tinagerageze mu banze dukunda reka twakira ndi muntu ku murongo wa telefone tumaze kwakira abantu bangahe bose benshi nabirubavu oya ahubwo ni bose bose nabirubavu allo allo yego muraho neza Wazamura ijwi ryawe ukagabanya volume ya televiziyo yawe uri kureba. Halo? Yego turi kukumva. Uherereye? Muravugana na Ishirubavu. Nawe uri Rubavu? Sa. Umunara wa Royal TV Rubavu rwose uyu munsi. Halo, Tego, tangite. Igitekerezo cyawe? Yego? Nana wazamwe ijwi ryawe ntago turi kukumva adetse ntago ari kukumva ntago mwumva pe abe na busa uri kumwumva eh aha gutyo eh ndagira ngo mukire andiri imbere n'itiri gasara akurira imbere akarimo kakara hanyuze akarimo kakara hanyuze eh ni sawa cyane gashimishe nde eh gashimishe nde nsaho urakoze cyane aha yavuze karahanyuze ubwo turaza gushaka muzi arizo zose ziri kuri gahunda mufashe twakira undi rubavu rubavu nda no kwasura muri iminsi allo sanzaruye rubavu nahita mpaguruka allo allo wi muraho neza yego Yego turaho neza murahagana he? Ah, ura turokoye. Rubavu Royal TV ari yifashe. Nehe. Yego arabizi, mwaganira rakumva. Adeline. Ya ndakumva nshuti. Eh, aki Faransa ka kera. Kurukundo rwa rundi rwimbitse. Yego yego. Aha. Reka twakwi. Yego murakoze cyane. Reka twakwi undi muntu hanyuma tugaruke muri muzika deli. Yego allo. Nimero niyo ngiye mushobora guhamagara mukamwe natanga ibitekerezo byanyu muhanzi nyango biroshye cyane ni Adedefo cyangwa se Adelite. Kumurongo wa telefone twakwakira undi muntu. Allo. Mwiriwe neza eh nanadahamagara Dubai tu ari kuvugira kure allo yego wahageze rwose fata fera aho gutaharenga urahagana he uri musanze
Aha, amazina yawe? Uri mu karere ka Musanze. Dufite umuhanzi bita Adelite. Hola, nako turi kukumva neza. Yego, mu karere ka Musanze twahumvise ko ari uherereye, murakoze cyane. Yego, igitekerezo. Wamwishimiye cyane. Urakoze cyane. Eh, uyu muhanda wa Kigali Musanze rwose narubavungira ngo umunsi awugenzemo azawugiramo umugisha. Yego, murakoze. Reka tugire muri muzika. Noneho twerekeze nka gutera. Wamugiye ngo ari wowe niwe urupfa ufite umwanya. Niwe boss, ngaho tugende. Siente la bay, so die to the merchant ships. Newly taught the veil to cry from the bottomless pit. But my hand was made strong by the hand of the Almighty. Triumphant tree, I want you help to sing another song of freedom. Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs. Emancipate yourselves from elder slavery. Now the battle ourselves can free our mind. Have no fear for atomic energy, cause none of them can stop the time. How wrong shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say just a part of it. We've got to fulfill the book. I want you help to sing another song of freedom. Cause all I ever have, redemption songs. Redemption songs. Redemption songs. Aha, ngabo rero ngira ngo mumvise ko none tugeze muri Jamaica, Bob Marley. Ya Bob. Ngira ngo ejo habwo hari umunsi isabukuru y'amavuko, umunsi w'ejo. Ejo hashize. Niba ntibeshye neza. Ati wa, ati mbega ijwi. Yaciyeho ariruka. Ntabyo sitati sinshoboye. Ati mbega ijwi na muzika by'umwimerere uratwemeje pe. Uyu ni witwa Etienne ari Ngororero, barimo kurikira Royal TV. Aha, ati ni Pasi, ati umusore arashoboye, urakoze cyane Pasi, ati mwiriwe neza. Royal TV ni Gedeon ikayonza, nadukinire Mugabo wa Ntaye by Nyampinga. Mugabo wa Ntaye. Ariyumva kumva no ubwamero yumva. Ariyumva kumva. Ntabwo indimbo zose umuntu ati mwiriwe neza Royal TV, ati natwe turahabaye abantu bikayonza. Ikanza muhamagara ariko ubutumwa. Ati muraho neza, ati ayiwi ayiwi ngo ati nge sinzahora utiramba usugire. Yampaye nka rero. Ubundi butumwa bugufi rero uwitwa ngo narebe kuri Serindio wagira ngo ufite download. Ati mwiriwe rwose, ati ni no comment pe witwa Ariette. Turimo turagenda dusoma ubutumwa ku bantu bagiye bandika ubutumwa, ariko no guhamagara nimero niyo ngiye urimo kureba kuri screen. Ati uwo muhunga antukakura, ati vraiment uwo muhungu n'umuhanga pe. Ni Francis we ari Rubavu, ati nanze kuryama ibyo murimo bitararangira. Ati uwo muhungu antukakuraje kuri
Yes, atumire neza Adedefo ati numuhanga kuri gitari pe afite impano yo kuririmba. Ndi umwarimu wa Francais muri kaminuza uzampuze nawe mufashe mufashe muri gahunda zigiye zitandukanye. Ati maze yubaka izina ati Claude turagushimira cyane ku byiza utugezaho kuri Royal TV. Yes ngirango ubuno umva ufasha bwatangiye kuza. Ngirango afite byinshi mwa bagufasha ati good evening bantu b'Imana eka da byakomeye ati muraho neza ati uwo muhungu arakaza mubwira ndirimbira indirimbo yitwa Tajabone Smilo. Yes ati mwiriwe nitwa yahinyatse ndi gikondo umutipe arabizi umusore arabizi. Mundi butumwa hari ubutumwa bwinshi mudashobora kumva mwebwe uko muri aho ngari ko nge ndi hano ndi kubona ubutumwa kubusoma cyangwa se kuza kurangiza bwose ntabwo biri buze kura gusa ntimugenge warundi rwango rurimo ati mwiriwe neza uragurutse ati hero yo TV ati royo ati nimugisha kicukiro ati muraturyohereza kabisa uwo musore arabizi ibyo akora cyane ati ati mwiriwe neza muradushimisha kandi uwo musore umubwire utifite impano nziza kandi nawe uzi kudushakira abantu basobanutse eh wivumburi eh ndigushakisha abantu basobanutse ati mwiriwe neza ni inshuti Elise irwamagana ubutugeze burasirazuba ati mwiriwe umusore ngo twishimye cyane kabisa nakomereza aho aduhe intwari yatabaye impara eh ayi ngai ngukore katwakira abantu babiri ku murongo wa telefone alo Yego twakwakiriye. Hello. Yego muraho neza. Muraho. Yego muratubwira muherereye. Mere ubundi muri Kigali ariko ndi Musanze mu kazi. Uri? Ubundi muri Kigali. Ehe. Ariko ubundi Musanze nagiye Musanze mu kazi. Uri Musanze mu kazi? Yego uri kumwe na Adelite muri studio afite gitari njyango mvise buryo aririmba. Arahari arahari cyane. Ndahari ndahari. Pepera. Pepera komera. Hano. Yego. Wi ndakumva. Big up. Big up ugaye. Ni papa Shema. Papa Shema? Ntabwo nkumvise icyo uvuze. Ndavuga ni papa Shema yo Brazil ndo. Oh, papa Shema. Vites. Komera komera. Eh, ndanara mutsi. Oh. Ya mabanga ro yahishuwe ngayo. Murakoze cyane. Murakoze cyane papa Shema. Murakoze cyane. Obese ko famiye harimo impano. Yes, yagiye ngirango papa Shema twamushimira cyane ubu ngari ngari kamusanze ariko ati Kigali twakira undi muntu. Ati muye tutarakira muri ati ijwi ryiza cyo mutipe aranyemeje ati uyu mutipe afite impano ni ijwi riryoheye amatwi. Umuntu ngo atefa twakira undi muntu. Ariho ariho amwakira. Oh. Allo. Wow. Muraga nae? Ya, ni Simba Ikayonza. Ikayonza. Aha. Ni wari wabuze? Bite. Ikayonza hasi aho twitike kabisa wa mutipe. Arabatunguye. Arabigize ibanga. Arabigize ibanga. Ikayonza hose hose mu gihe wane. Muzatahu musaka mukuri tanzu. Murakoze cyane. Azabwira imuso wo kuzira aho gusa umuntu azasanga abashashe bitenge. Kandi meya azamwakire mu biro bye. Arakoze cyane ati wow wow wow. Ati uwo musore arabizi pe na turiri imbere duhora. Aha wapi wapi ntabwo urimo kuza. Ati mwiriwe ni Sophie ndi Kigali ati suriza Ade umubwira uti arashoboye kabisa. Aturirimbire indirimbo yande ya Selindio ati Claude we ati Adelite arabizi turagushimiye ko utumenyera ibyiza ati komerezaho uyu we ari gikondo. Adelite karame baba jere kandi nyafata umwanya wo kubaza ibyanjye ibyo byose ari igihe muratangira urugendo akaba n'uburyo abayumva azarugendamo naho rutse ko nanone abatazaho ruzagarukira kuvutangiye muzika uyu ni umwaka wa 7 wambwiye ubwo urumva kwiga gitari ni ikintu kwacu yego ewe umuziki muri je
ni ibintu birimo reka tufate wenda iyo ni imyaka 7 ubwo nuva ngo kuri wowe ahusha icyerekezo cyawe muri muzika ni ikiye nka Adelite kugira ngo abantu twabanye nabo bumva Adelite mu bihangano bigiye bitandukanye mu kanya turaza gufata no kuzawe naho twumvishe ariko gahunda ufite muri muzika icyerekezo ufite nkawe nka Adelite muri muzika ni ikiye ona njya gufata uyu mwanzuro uhe gitari ukina ni wenda abizi butari banzi ho gatoya na nigize gukoraho umutsi nkuko nguko ariko nza kumva aho nifuza kugana ntago nzahagera nta kintu nzi gucuranga yego gukompoza mu mutwe gusa biravuna kugira ngo biravuna kandi kenshi ntago upfa kubona melody ikwiriye ya navuga reka mfate umwanzuro kwiga gitari ibashe kumfasha kunonosora ibyo nsanzwe ibisanzwe bindimo ya ubwo rero urumva nashatse gukora umuziki ufite ireme burya umuziki ni ikintu ushobora gukora kurinda usaza yego ndacyari muto ariko urugendo rwanjye ruracyari rurerure iyi byonyine ni intambwe kuri jyewe yego nzi ko uyu munsi narawurose niyo wari inzozi zanjye kwicarana nawe ahangaha urumva rero oh my god natangiye kwiyereka abantu nkabereka ibyo nkora kandi bakabishima yego binyereka kuri muri iyo myaka yose irindwi ishize ntago napfuye ubusa yego nibindi mbere bizaba byiza aturanyije ati uyu munsi wari inzozi kuri njyewe iyi cyane kino kirarongana rwose ngo gikurikira se muzi kuva kera ukiba kuri CFM kuri Contact FM ya urumva ko nagukurikiranye mpaka uyu munsi uvuga ati nange hari umunsi nange hari iyo nzahicara nduvanga imyaka 7 imaze mu kazi nawe wamaraga twarabanye nonosora uvuga ati hari umunsi kandi uyu munsi wageze banze bahe n'indirimbo bahe dusubire mu Kinyarwanda ikirundi nacyo buri ni kinyarwanda sibivuganye tutwaje tujye mu Kinyarwanda noneho tura ubahe nk'ibiri no stop kinyarwanda turabwiye ko umutera nkunga ni MTN w'iki kiganiro yamuramo kugenda mubireba muri gahunda zayo zigiye zitandukanye yes kuri screen ya sabe dufashamo cyane umutera nkunga w'ikiganiro ni MTN kiganiro yo live bura kabiri na bura gatandatu kuva ku isaha 3 turi kumwe namwe ngende Claude Ngoboka uyu munsi ni kumwe na Adelite no muhanzi nifuje ko ari buze kwameza neza muri iri joro nkuko sanswe mbibifuriza reka rero tumuho umwanya kuko burumvikana dufite aho twatangira dufite na tuzari buze gusoreza gusa ndifuza kuza kubona ibyiza twatangiriyeho Adelite ugiye kwa indirimbo twagute kana kwiwacu kana kiwacu urakoze cyane kana kiwacu ni wumura ku mutima usari simbi iri ryo kuri kari simbi mwari wiwacu i Rwanda iyo nkubonye mu mpinga za ya misozi myiza izamuka bimera nk'aho gucya Shura chibukai
tuya adukina tugasimbuka nibyishimo byinshi tugenda twirukanka turambagira ikibaya cyiza tugana iyo kwishuri n'ibyishimo byinshi ndaheranwa niyo turi kumwe ku myaka 7 amaze afashe gitari ye mu ntoki urumva ko haraho ageze reka nongeye nakira abantu ku murongo wa telefone ndabizi ko mufite byinshi mwifuza kuganira natwe ndetse n'ubutumirwa twahisemo kubagezaho kuri uyu mugoroba Adelaide hari umuntu ku murongo wa telefone wamwakira alo wimuraho neza yego muratubwira aho muherereye Ano bita gucyanika. Yego yabaye rubafu. Yego. Turabumva. Eh. Umuntu twamwishimiye cyane. Yes. Kubona bizi cyane kabisa. Urakoze. Urakoze cyane. Abanyarwanda buri mugoroba ndabakunze kabisa. Kandi nawe turagushimiye uzikwicamo cyane. Nagushimiye nawe cyane. Yego murakoze cyane ka twakira andi ku murongo wa telefone kuko ni benshi bashaka kugana na Adelaide. Yego umuje tutyakira undi muntu yego arahari cyane. Allo? Twakwakiriye. Yego waza muri ijwi ryawe? Mwiriwe neza. Zamura ijwi ryawe tukumve neza. Nta kibazo. Nta kibazo mutubwira aho muherereye? Mutubwira aho muherereye nta kibazo. Muherereye? Mu mujyi wa Kigali. Yego wari umusabye iki? Mutashye? Ya Elade mboneye. Ngayo ngoko rero. Yes, ati uwo musore nyagasani amwagure. Ati nashireho izuba rirarenze ndahita ngira ngo. Ubwo ni ubutumwa bw'abantu. Ku murongo wa telefone twakira undi muntu. Alo. Ati niganza ugarutse. Ati we ari ahantu bita Imahama. Ati uwo musore. Yes, Imahama ya mu Kibungo. Ati uwo musore yanyimeje. Ati murakoze cyane. Ati aze kundirimbira indirimbo imwe ya One Direction akariko koze bari kuma playlist nshyashya bari kuguha playlist nshyashya good romuhanga cyane se nemera yes ati nitwa Claude Nikicukiro ati bravo kuri Ade ati mubwire aduheta Jabon ya undi indirimbo abantu bakomeje gusaba ari benshi cyane hanyuma ngira ngo mu rugendo rwawe rwa muzika reka mpere ku kintu cyakubatse
cyaguhaye imbaraga inspiration cyaguhaye imbaraga ndavuga urana mu rugendo hari giye ufata gitari urabizi isi niko imeze nyine harimo abacantege hakaba nabatera imbaraga ubwoko bwombi burari kuri isi cyane reka mpere kubyaguteye imbaraga okay mu kintu cyane imbaraga kurusha ibindi yego nuko abantu bambwira ati ibyo ukora ni impano yawe uh-huh. Iki kintu kintera imbaraga yego bigatuma ntacika intege kandi nkarushaho kuvuga uti ko cya kintu abantu bambonamo reka ko kunyerekane kandi nkibyaza umusaruro yes reka mfata umwanya muto tumfata umwanya muto twamamaze MTN nk'umuterankunga mukuru cy'ikiganiro Royal Live hanyuma turagaruka umwanya muto cyane Adelite arahari nyine Claude Ngoboka buri wa kabiri na buri wa gatandatu ku isaha ya saa tatu tuba turi kumwe namwe wowe urebye kino kiganiro bwa mbere nako yaho nuko byahozeho ni nako bizahora reka tubwiye ko mu gihe cyose Imana kidutuje ubuzima ibyiza birahari mukabibure tukiriho reka dutumikire umuterankunga wacu umwanya muto cyane Adelite akagaruka muri Tajabon es my law yes Hello? Hello, my boy. Daddy! Where are you? I'm in London. Did you sleep well last night? Yes, I did. I didn't even get nightmares. How did you get there? I flew here on a really big aeroplane. Oh, okay. Mom bought me some new crayons. Oh, so that means you are going to be extra good at school, right? Yes, I drew a purple dragon today. Okay. And I bumped my toe. Ouch. Did it hurt? Yeah, but I just got 2 goals. I sent you a video. Ah, that's my boy. Are you bringing me a present? Of course I am. So make sure you do your homework, huh? Really? Really. Like really, really? Really, really. Okay. Okay, my boy. I'll be home tomorrow. Daddy loves you. Love you too, Daddy. Sleep tight. Bye. And don't forget my presents. Introducing MTN Hello World. Stay connected with simple and affordable roaming rates. Munira adaga mujuringa mu
misiru mumu mumira anagamu julinga mumu mumira anagamu wonga ita ngo ni ndirimba abantu bakomeje gusaba ari benshi cyane mu butumwa reka duhere ku rungu bwa Claire ati murakoze cyane ndabakunda cyane uwo muhungu yanyemeje aterarenze ndirimba yasabye mana yanjye cyane tujya muri repetisi turabanza tuve hano tugere twitoze none tubone kugaruka kuko ntago yoroshye ati hati uwo musore ati nyamuneka ntage natandi atandirimbiye tajabone nibyo dushye dukora ati uwo musore aranyemeje kabisa amubwire uti courage kabisa kandi atazirara ngo ashiremo imbaraga cyane nuwitwa Don Eric we ariremera ha umuntu umwe rero ushora kwa wiyumva kumufuka ati ngewe nta kindi navuga mumbarize ngo anwe iki ubundi nemera zaze kongwe bihendutsera iyo wishimye nk'iki ko numva amutabumeze gusa ntazamukonsoma cyane nashaka ibindi ati mana we ati uyu munsi nakuryama ni Festus ati umwanda mukunze adede inform tubyire aturimbire umwana ni kundi ati mungu we ati muhungu aranyemeje yati ni registre rero ngira ngo ni mu ndirimbo ya uzasaba ya One Direction ngira ngo ntago twashoboye kumuha ati umusore nyagasani akomeze amwagure mundi butuma ati mbarize iyo ndirimbo amaze kurimba yitwa gute ndirimbo ya Tajabone Tajabone njya ngo ku murongo wa telefone kire abandi bantu njya ngo niyo mwanya kuganira nabo birumvikana ariko nshya mbere kuri televiziyo uhave igihugu cyose ugikwiriye rubavu ariko hari igice ntarimo kubona abantu bari mu majyepfo bimeze bite majyepfo havuze umuntu umwe wihuye wihuye uzi ko ari byo yabahagarariye ariko amajyaruguru Musanze yavuze baserutse gitoriye nubwo intara zose zirahagarariwe muri uyu mugoroba yes twakira undi muntu ku murongo wa telefone yes alo wamwakira de alo oui turabumva Radio TV mwiriwe mwiriwe neza murakoze na Innocent Innocent muraga nahe muri mu karere ka Bugesera yego murakoze cyane murakoze yego yes arakoze cyane nguyu ari mu karere ka Bugesera reka tujye kuri uyu nguyu wewe ntari mu karere ka Nyabihu ati mbega umutipe aranyemeje pati nange ndi Nyabihu kuraje cyane umvuze ko ati ni Sophie ugarutse adefo yatwemeje ati arashoboye naturirimbire amahitamo ya social mood mine ugoremo nange rimo kunyobora ubwo mbega ninshake nicyo shatse kumbwira birumvikana ati monsare mumbwira ntirimbire indirimbo ya Christophe Matata ati yarabakoze cyane uyu ni witwa Ariete ati no comment kabisa gusa naririmbe karire kinyana ndi mbarayizi bwagukera ati bwagukera wese ati mbarire icyifuzo cya buri muntu bwaje nshimye kwisa ubibona yes hanyuma ngira ngo turabura iminota 10 kugira ngo dusoze turabura iminota 10 kugira ngo dusoze mu rugendo rwawe rwa muzika nabahe bantu uvuga ati hari abantu bagize uruhare runini kugira ngo ngewe uyu mwanya mbe meze gutya cyangwa se mbe ngeze aho ngeze nka direct ndaherana yego okay icyambere buriya umuryango kuko buriya umuryango ni izingiro rya byose yego iyo umuryango ukweretse yuko bakuri inyuma mu byo urimo icyo gihe wumvugize imbaraga muri wowe yego nta ntibaboneye ko wenda ugiye mu bintu bituma utandukira ukaba wakwangirika ya umuryango banyiri ku rukundo rw'ibyo nkora ahubwo bifuza ko najya mbere cyane ya hanyuma
mu n'inshuti kuko hari gihe nigize gusa naho nabyihoreye yego ya ndatuza ndicicikera ya hari umusore tubana yego ya yitwa Wili yego yongeye kuneramo ukubyura avuga ati tibyuka wa mugabo byamishije bite byawe eh numva muri gihe nongeye gukanguka eh nongera gukanguka ndongera nkora umuziki mbese aho kantu karamfashije yego ya hanyuma nawe yenye nkugikomeye kuko umuranga wabuze nakomoka gukobwa wabuze umuranga aheze mwanyina yego ushizeho ati muraho neza ati karere kinyana bando turi buririmbe dufatanyije nta gitara simbiza ariko ubwo ashobora guhamagara ashobora guhamagara tugafatanya eh nabyo birashoboka yes muraho neza ati ngo kabwiro muhungu ati ese ati mwayimpaye iyo nabasabye iyi ndimba dusabye ni yihe wakabyarawe aya ndimba dusabye ntago ndi kuyibona ubwo araza kongera kwandika ubutumwa yes ngira ngo ati mubwire ati yakoze cyane ati wana ati rinikosora mu mbarize ngo umwiki uyu ni witwa papi nawe yemeye kwaza ngo umwiki yes ati adefo ati naturi imbere umwana nikundi yatumuhanzi namukunze dusigaye iminota mikeya gusa ndashimira buri wese urimo wafashe umwanya kuba arimo kureba ibyo turimo kugenda tubagezaho ni Royal Live bura 2026 ni igitaramo nyine birumvikana ibibazo babikeya ahasigaye namwe mugahabwa urubuga umuhanzi akabataramira ari nacyo ngira ngo akore muri uyu mwanya njya ngo mutera nkungani MTN ade karame iminota dusigaje ibyazo umusaruro turaza kugaruka dufata umwanya wo gusezera mugeze ngo gusaba ngakarimba kongo k'igifaransa ngo kurukundo kurukundo okay ni katuye ariko turirimba igifaransa Si bien chez nous, quand il viendra, et la vigne aura couvert les mille que tu n'aimais pas, et la pluie des coulandais, je l'ai réparée pour toi, tu trouves. Chambre aussi doux et en plein tard, car de janvier à décembre, le soleil que t'y attend. Et s'il lui plaît ce jour-là, il fera ciel bleu chez nous. Aux édifices du bois, cheminée qui est comme un chant, je ramène pour toi. Oh, quand il reviendra, on sera si bien chez nous. J'ai bien changé, tu sais. Je n'écris plus n'importe quoi. Tu vas comme d'un autre. Je n'ai pas perdu mon tas. Je te fais du me du doigt. Et chez nous, digne de toi. Je me souviens de ta peau, la douceur que je lui dois. J'ai vendu mon vieux piano pour t'acheter.
c'était des blagues du soir. Depuis chez toi, le temps passe. Reviens-moi, tant que j'y crois. Chaque chose est à sa place. Il ne manque plus que toi. Et la vigne aura couvert les mille que tu n'aimais pas. Y aura plus des coulandes. Je le réparerai pour toi. Tu trouveras notre chambre aussi douce et en plein tard. Car de janvier à décembre, et le soleil que tu attends. Makono tu sira tugi Faransa bari mu mwuka anga dushaka kubyumva ati yes ati mu dusabire rwose ntagende ati kude chapeau umva iyo ndumva yo bindenza ati mu dusabire rwose ntagende ataririmbye ave quel please wayimvisiyo ndirimba ehe aha bandi rero bajye batandukanye ati azaze ehe ati muraho banyaguharana amata mu matama umva mu story arakaze gusa imana imufashe iyo mpano izabe nka ya mata yabyaye amavuta ni witwa Juma nawe ari mu karere ka Rubavu azaza akore igitaramo inahari Rubavu urabona ko twamwishimiye cyane abanyari Rubavu byo mwamwishimiye yes ati murakoze cyane undi wahereje ubutumwa ni Edi yes ngirango ati nge nabuze icyo mvuga kuko byandenze ati kuko uwo muhanzi azi icyo akora ati hengoboka ati nge ntacyo navuga I'm speechless kabisa gusa burya mu Rwanda dufite impano nakomerezaho uyu ni witwa Fis mwakoze cyane hana rizuba rirarenze byarenze koko nawe gusa turagaruka aho ryarenze byaturengeyeho reka tujye ku murongo wa telefone ngo twakirane nka babiri hanyuma dusoze abatubye ati bye bye asigaye nawe ugire icyo babwira hanyuma dusoreze muri muzika Arari ku murongo wa telefone. Halo? Halo? Diego? Mwiriwe. Ndavugana na Valente. Valente muragana he? Uruwi Kayonza, wow. Yeah, arakumva. Uti ndakumva. Yego. Mbites. Mbites. Ni sawa. Ewa, ubwo kwa mbwire na gasari, urabazi kagarama. Ntabwo nkumvise neza. Ngo arakoze mu kagarama. Mu kagara, eya. Ya, mu kagarama ndahazi cyane. Ewa, ndabara gusuza ababyeyi bari kukureba. Sawa akoze cyane reka duhe umwanya abandi n'abavuze byango dusoze yego yagiye undi muntu wanyuma ugiye kudusoreza ikiganiro kuri uyu mugoroba alo yego muraho neza muraho cyane yego twabakiriye murakoze cyane kunyakira kuri Royal FM yego Royal FM rwose twabakiriye na Royal TV. Yego. Uri Emmanuel ahagana he? Mu majyaruguru. Yego. Twabashimiye cyane. Uwo muntu turabona rwose ari umunyabwenge, ari umuntu ukomeye cyane. Afashe ubwenge bw'abandi bahanzi bose aragushyize muri we. Arasakuma, yafashe ubwenge bwose bw'abandi bantu bose aragenda arikorera. Yego murakoze cyane. Yego namwe murakoze. Yego turashimiye cyane. Yego. Ade umwanya yego uyu uranahara abahamagaye nawe gira icyo wabwira. Turashoje.
bakoze cyane kubana natwe gusa urona nasuye indirimbo z'abandi gusa yego mwe nanye mfite umwihariko wanjye tugiye ni nayo turi busoreza arundiwe aruriwe ya so uje kwicuranga mbone gusezera reka nshimire abantu bose kwabanyerera birumvikana buri ikintu cyose kigira itangira cyangwa giherera cyangwa se gisorezwa kandi burya akaryoshye negahera mwitama ngena Claude Ngoboka umuhanzi yari Adelite Ndaheranwa buri wa kabiri na buri wa gatandatu muri kumwe natwe birumvikana ni Royal Life umuterankunga ni MTN ndashimira abantu batatu ndashimira uwa mbere n'umuntu wakurikiye igitaramo agafata n'umwanya wo guhamagara birumvikana uwa kabiri ni umuntu wakurikiye kino gitaramo akohereza ubutumwa bugufi uwa gatatu babaho cyane ubu n'ubundi bwoko bwa gatatu n'abantu bakurikira bakizihirwa ariko bakicecekera mwese rero turabashimiye cyane reka tubabwiye ngo mugire ijoro ryiza murare aharyana reka dukurikire muzika umuhanzi yari Adelite Ndaheranwa indimbo yitwa bari bari he niyo nakoze ushobora kwibona no kuri YouTube iriho Bari bari he, ubi.